amahoro y'Imana kuri wowe wese no gukurikira Kigali News. Turagusuje kandi twifurije gukomeza kugubwa neza. Tunone umwanya wo kubaha ikaze muri aya makuru. Aya akaba ari amakuru yaranze umunsi tugiye kubagezaho amakuru yavuzwe mu gihugu cy'u Rwanda, mu karere ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye ku isi. Aya makuru akaba agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Apotre Yongo agiye gukomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Mu yandi makuru kandi turekeza mu karere ka Musanze, ku ubungubu igiciro cy'ibirayi cyatangiye kungana n'igiciro cy'icyayi cya Mukara. Tukiri kandi mu karere ka Musanze, ku ubungubu hari kuvugwa inkuru iteye agahinda, aho binubira ikintu gikomeye cyane gikomeje kuba cyabateza indwara zigiye zitandukanye, maze bagatangaza ko ibingibi babangamiye cyane. Mu yandi makuru kandi, ku ubungubu hakaba hatangajwe amanota y'ibizamini bya Leta umwaka 2022 mu mwaka 2023. Kuri ubu ngubu akaba yamaze kuba yajya hanze, benshi bakaba batsinze ndetse bakaba bahawe ibihembo bigiye bitandukanye. Dufite kandi n'andi makuru agiye atandukanye hirya no hino ku isi, aho tugiye kuza tuyabagezaho ku buryo burambuye nyuma yo gufata akaruhuko gatoya. Ongeye kuba ikaze kuri mwese mudahemo, twereka ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi Kigali News ikomeje gukurikira akawe soko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Abayimenyekare badutenga ko baraje munsi bigano cy'amakuru twagiye tubagezaho, maze bareba handitse ijambo subscribe cyangwa sabone barakanda, haje n'akazogera barakanda ho, maze babemeje kubasaho ari abambere kandi kubasaho bakurikiye Kigali News iteka. Nawe rero ugeza hano bwa mbere cyangwa se utarakora subscribe, wara munsi hano makuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabona ukaba wakanda, haza n'akazogero kakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzahora uwa mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahwema kubategura. Munyemerera y'amakuru tuhere ku inkuru ngo Apotre Yongo agiye gukomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo nk'uko yari yabijuriye, ariko kuri ubu ngubu akaba yaje kuba yatsindwa, ndetse kuri ubu ngubu uyu nguyu akaba yaje gutsindwa n'urukiko, kuko kuri ubu ngubu urukiko rwaje kuba rwamuhamya ibyaha bigiye bitandukanye ndetse rugatangaza ko agomba kuba yakomeza gufungwa mu gihe iperereza rigikomeje. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwatesheje agaciro ubujurire bw'umuvugabutumwa Harerimana Joseph uzwi nka Apotre Yongo, rwemeza ko akomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo kuko yari yajuriye. Kuri ubu ngubu kandi ubushinjacyaha bwari bwagejeje Apotre Yongo mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo, busaba ko akomeza gufungwa by'agateganyo kubera icyaha cyangwa cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Aho kuri ubu ngubu uyu muvugabutumwa akaba yaje gutsindwa uru rubanza rwaje gutegeka ko afungwa by'agateganyo iminsi 30 ngo kuko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, ndetse abavuga ko akwiye kuba yakomeza gufungwa kugira ngo atabangamira iperereza rigikomeje nk'uko ubushinjacyaha bukomeza bugenda bubitangaza. Ku rundi ruhande kandi ubushinjacyaha bwagaragaje ko icyo cyemezo kimufunga by'agateganyo cyaguma, kuko ibyo yari yakoze kuri ubu ngubu ari ibintu bikomeye cyane kandi ibyo yari yakoze bikaba bigize icyaha. Ndetse kuri ubu ngubu ubwo batangazaga icyo cyemezo, Apotre Yongo akaba yarahise ajuririra icyo cyemezo, avuga ko nta mpamvu zikomeye yagombaga kuba yakurikiranwa afunze, ndetse ateganya avuga ko bakwiye kuba bamurekura kuko azajya yitaba urukiko nk'uko bitegetswe. Nyuma y'iminsi 65 afunzwe kuri uyu wa kane Ukuboza umwaka 2023, urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwategetse ko Apotre Yongo akomeza gufungwa by'agateganyo, maze kuri ubu ngubu akaba agiye gufungwa indi minsi 30 maze akazagaruka imbere y'urukiko nyuma y'iyo minsi 30. Urukiko rwasuzumye niba impamvu zatumye ajurira zifite ishingiro, maze rusanga hari amashusho bigaragara ko ari gushishikariza abantu gutanga amaturo, kuko kuri ubu ngubu yagendaga ategeka cyangwa se asaba abantu kuba batanga amaturo, maze ngo agategeka ibitangaza kugira ngo bibe, ariko ibingibi akaba yarabivugaga ababwira ko bagomba kubanza gutura. Muri rusange kandi ibi ngibi akabyo byaha akurikiranwe, ndetse kuri ubu ngubu akurikiranweho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi, kandi kuri ubu ngubu urukiko rukaba rwasanze ibi ngibi bigize impamvu ze zikomeye kuri ubu ngubu ari ibintu bikomeye cyane, kuko kuri ubu ngubu akekwaho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, kuko atari kubwira abantu ko abakora ibitangaza hanyuma ngo abake amafaranga mbere yo kubasengera, kuko ibi ngibi ari uburiganya. Kwagaragaje ko kandi kuri ubu ngubu atarakwiye kwizeza abantu bitangaza adashoboye kuba yakora, kuko kuri ubu ngubu nta bitangaza yajyaga bakora, kuko yaherukaga yibabwira ubwo ngubu ariko ibyo bitangaza yabasezeranyije ntabikore.
Ku bijyanye no kuba hari abamureza Apotre Yongwe yagaragaje ko bagiranye amasezerano urukiko rusanga bitagize impamvu zikomeye zituma akekwaho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi, ahubwo bigaragaza ko ari inshingano mbonezamubano atubahirije. Urukiko rwategetse ko icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo kidahinduka, bityo Apotre Yongwe azakomeza gufungwa by'agateganyo iminsi 30. Apotre Yongwe kandi yagiye yumvikana mu mvugo zigiye zitandukanye agenda ashishikariza abantu bagiye batandukanye kubatura, maze akabakorera ibintu bigiye bitandukanye, aho yagendaga abwira abakobwa bakuze ko bakwiye kuba batura maze bakabona abagabo, cyangwa se akabwira abantu kuri ubu ngubu babaga bafite akazi ko bakwiye kuba batanga ituro ryabo maze bagahita babongezwa imishahara cyangwa se bakazamurwa mu ntera, ndetse hari n'abandi yagiye yizeza amaviza, ariko ibingibi byose akaba byareba inyuma kuko yashakaga kuba yabona amafaranga. Ibingibi kandi Apotre Yongwe akaba bihakana kuko abantu bose baturaga ku bushake bwabo, kuko nta muntu yabaga yakoze umufuka kandi bakaba baraturaga babikuye ku mutima, dore ko nawe atangazaga ko hari igihe we yizihirwaga nawe bikarangira atoye, ndetse ingi agakomeza asaba yuko akwiye kuba yarenganurwa. Twerekeze kandi no mu karere ka Musanze, kuri ubu ngubu humvikanye inkuru yanesheje abanyarwanda benshi, aho kuri ubu ngubu igiciro cy'ibirayi cyatangiye kungana n'icyayi cya mukaru. Kuri ubu ngubu bikaba byashimishije abantu bagiye batandukanye, ni nyuma y'inkuru zagiye zumvikana ndetse mu Rwanda hose hagaragara izamuka ry'ibiciro ryateye benshi nyeke, ndetse abandi bavuga ko kuri ubu ngubu ubuzima bwo mu Rwanda buhenze, ndetse n'umuryango mpuzamahanga waje gutangaza u Rwanda nk'igihugu cya kabiri. Kuri ubu ngubu ibiciro byazamutse ku isi hose, ibintu bikomeza guteza inkeke abantu batigiye batandukanye, ndetse abandi bagira impungenge zikomeye cyane. Nyuma gato y'intangiriro z'umwaka wa 2023 mu Rwanda hagiye hagaragara itumbagira ry'ibiciro ku bicuruzwa bimwe na bimwe by'umwihariko ku bijyanye n'ibiribwa, kuri ubu ngubu bikaba byaragendaga bizamuka, ndetse kuri ubu ngubu hakaba haragaragaye n'izamuka rikomeye ku giciro cy'ibirayi. Ntawatinya kandi kuvuga ko byagiye byikuba kabiri cyangwa se gatatu ku bijyanye n'ibicuruzwa cyangwa se n'ibiribwa, kuko hari n'aho wasangaga ibintu byakomeye cyane, kuko nk'ubusanzwe ubundi birayi byaguraga amafaranga ari hagati y'150 ndetse n'amagana, ariko bikaba byaraje kuba byatumbagira mu gihe gito, maze abantu bakaza kuyoberwa uko bigenze, maze abantu bamwe bakaza guhitamo kuba bava ku birayi, maze bikarangira bifatiye ibindi biryo byashoboraga kuba byahendutse cyangwa se byahindukaga, kumaze bakabona uko babyigondera. Mu karere ka Musanze ku gicumbi cy'ubuhinzi bw'ibirayi igiciro cyari ku mafaranga 1000, hakaba kandi n'ibyaguraga amafaranga 800 ku kiro bigendanye n'ubwoko bwabyo, aho kuri ubu ngubu bikaba byaragiye bimanuka kubera ko hari n'igihe byarutanaga bigendiye naho urimo kuba wabigura cyangwa se naho ibyo birayi biri, kuko hari n'igihe byageze ku 1200 cyangwa se no hejuru yaho, udasize no mu mujyi wa Kigali kuko hari naho byaguse 1500 ku kiro, maze ibingibi bikomeza kugenda bitera benshi ubwo bavuga ko inzara yateye mu gihugu cy'u Rwanda. Muri aka karere kandi rero kuri ubu ngubu siko bikimezeho, kuri ubu ngubu akanyamuneza ni kose ku batuye kano karere ndetse n'abakunzi b'ibirayi muri rusange, kuko kuri ubu ngubu ushaka kuba yagura ibirayi ashobora kuba yabyigondera, kuko kuri ubu ngubu igiciro cy'ikiro cy'ibirayi kiri ku mafaranga ushobora kuba wagereranya n'icyayi cya mukaru muri resitora cyangwa se muri alimentasiyo zitari ku rwego rw'ejuru wavuga ko ziciriritse. Ni ukuvuga ko kuri ubu ngubu ibirayi bizwi ku bwoko bwa Kinigi kuri ubu ngubu birimo kugura amafaranga 400 y'u Rwanda mu masoko yo mu nkengero z'umujyi wa Musanze, ni mu gihe mu isoko ry'ibiribwa kuri ubu ngubu umujyi wa Musanze irimo kugura hagati y'amafaranga 400 ndetse na 460. Ibintu bikomeje kugenda bitanga isura nziza, ndetse abandi bakemeza ko ibi ngibi ari ibintu byiza cyane. Ibingibi kandi kabije nyuma yuko hari abaturage bamwe badafite ubushobozi buhagije bari barabivuyeho, ndetse bakayoboka ibindi biribwa biri ku giciro cyo hasi bashoboraga kwigondera. Icyakora ubwo ibiciro byazamukaga, Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda yari yatangaje ko byatewe n'uko kuri ubu ngubu umusaruro w'igihembwe cyabanjirije icyo ngicyo waje kuba warumba. Icyakora yizeza abaturage ko hari icyizere ko mu gikurikiyeho ibiciro bishobora kuzamanuka kubera ko bashobora kuzabona umusaruro mwiza, maze ibiciro bikaza kuba byasubira nk'uko byahoze.
nubwo abaguzi ariko bishimira ko bishimira irimanuka ry'ibiciro ry'ibirayi, abahinzi bavuga ko bishobora kuba byabateza igihombo gikomeye cyane kuko bavuga ko baguze imbuto ku giciro cyo hejuru, ndetse bagakomeza batangaza ko ibingibi bishobora kuzabagiraho ingaruka, ariko bakaba bafite icyizere cy'uko bashobora kuzagurisha ibintu byinshi cyangwa se ibirayi byinshi mu gihe gito, akaba ariho honyine bategereje inyungu, ndetse bagakomeza batangaza ko ibingibi bishobora kuzabagusha mu gihombo, ariko ku ngubu nabo bakaba banezerewe kuko ibintu byari bikomeje kuzamba, aho wasangaga ikiro cy'ibirayi gishobora kuba cyagura n'amafaranga ijana, ariko ukaba warajyanaga igihumbi maze bakaguhereza ikiro kimwe, hari naho wajyaga icyo kiro ntukibona, ibintu bikomeza guteza inkeke, ndetse abandi bavuga ko ibingibi bikomeje bishobora kuba byabateza inzara ku rwego rwo hejuru, abenshi bari barayobotse ubugari nabwo bwari bwarazamutse, ndetse abandi bayoboka kawunga ndetse n'ibindi biryo bigiye bitandukanye, ariko kuri ubu ngubu ibintu bikaba byongeye kuba byasubira mu buryo. Tukiri kandi mu karere ka Musanze, ku ngubu humvikanye inkuru iteye agahinda, aho abantu benshi barimo kwinubira umwanda batezwa n'ahamenwa imyanda huzuye, ndetse ibi bigatangaza ko birimo kuba byabagiraho ingaruka zigiye zitandukanye. Abaturiye ikimoteri rusange giherereye mu murenge wa Cyuve bavuga ko babangamiwe no kuba cyaruzuye, kikaba gikomeje kubateza umwanda n'umunuko bikabije, ndetse bagasaba inzego zibishinzwe kureba icyo zakora mu gukemura iki kibazo kugira ngo ingaruka baterwa n'uwo mwanda zigabanuke, kugira ngo ibingiye byongere kumvikana hano. Ibi kandi akaba atari ubwa mbere byumvikanye mu Ntara y'Amajyaruguru, kuko no mu minsi yashize haje kumvikana inkuru zigiye zitandukanye z'ahantu hagenda hamenwa imyanda nk'iyi ngiyi, maze ubuyobozi bukabirebera maze bugatera agati mu ryinyo. Ubwo Kigali News yageraga ahangaha iki kimoteri giherereye umudugudu wa Bubandu, akagari ka Bukinyana, ku ngubu yasanze abakozi baho batindura imyanda bayisuka hejuru, maze kugira ngo babone aho bamena indi myanda mishyashya iba ija ku kanya, kuko bapakuraga imyanda bayishyira aho iyo ngiyo ivuye. Umwe muri abo ngabo kandi ukora ngo avuga ko iyo myanda bagiye bayimena maze bigira ngo cyuzura, ku ngubu kikaba cyarakoze ikintu kimeze nk'umusozi kubera ko imyanda yabaye myinshi cyane. Ubwo rero kuri ubu ngubu bagiye batangaza ko hari igihe imodoka ziza zikaba zabura aho zimena, maze bakaza kuba bahitamo kuba batindura ibyo ngibyo maze bakabishyira ahandi, maze bikaza kurangira imodoka bayipakurebeye maze bakamena aho ngaho. Ibintu bakomeje kugenda batangaza ko ari ibintu bishobora kuba byabagiraho ingaruka nabo ubwabo. Abangaba kandi nabo bagakomeza batangaza ko kuri ubu ngubu nabo byabongereye akazi, kuko usanga bataha mu masaha ya nijoro, ndetse bakavuga ko umunuko n'amasazi bigira ingaruka zigiye zitandukanye, aho usanga mu ngo zigira ahangaha umunuko ari wose, kandi ukaba usanga amasazi yuzuye mu ngo zabo, aho kuri ubu ngubu kogereza amasahani hanze cyangwa se ibindi bikoresho kuri ubu ngubu byabaye inzozi, ndetse ukaba utashobora kuba watekera hanze nk'uko bigenda bigaragara ahantu hagiye hatandukanye, kuko amasazi aba agenda atumuka ahantu henshi yagiye atandukanye, ndetse bagatangaza ko ubu ngubu ibisiga bibarembeje kubera iki kimoteri, kuko hari n'igihe biza mu ngo zabo maze bigatwara ibiribwa ndetse n'ibintu bigiye bitandukanye, ndetse bakomeza batangaza ko ibingibi kuba byabagiraho ingaruka zigiye zitandukanye. Iyo witegereje neza kandi usanga hamenwa imyanda haravutse ikintu kimeze nk'umusozi, kuko usanga byarazamutse cyane, aho usanga ibintu bikomeje kugorana kandi bikagora abaturage, aho batangaza ibintu bigiye bitandukanye. Kuri ubu ngubu kandi urebye kuri ubu ngubu ahantu byamenwa ukaba usanga huzuye amashashi, ndetse mu mirima y'abaturage nabo hakaba haragiye hagera amashashi, ndetse bagatangaza ko ibingibi bizabagiraho ingaruka zigiye zitandukanye, aho usanga amashashi yuzuye mu mirima yabo, ndetse ugasanga aya mashashi agira ingaruka ku musaruro, kuko usanga iyo umurima urimo amashashi menshi udashobora kuba wakwera. Abangaba bakaba batangaza ko nibura amakamyo 10 yuzuye imyanda mu bihe byashize byashobokaga ko yamenwa muri iki moteri, aho kuri ubu ngubu kikaba cyaruzi kuko hatamenwa amakamyo arenze 4 ku munsi. Imodoka yipakuriye imyanda kuri ubu abatangaza ko ibasaba kuba bagira iyo bakuru maze bakayishyiraho ngaho bakoresheje amasuka n'ibitiyo, kugira ngo babe babona aho bashyira iyi myanda yindi.
Umuyobozi w'akarere ka Musanze agateganyo Bizimana Hamisa avuga ko bamaze iminsi mu biganiro n'ikigo cy'abasake mu kurebera hamwe ko hakubakwa ikimoteri gishya kizaba kijyanye n'igihe aho kitazateza ibibazo bigiye bitandukanye. Atangaza ko bateganya kuzubaka ikindi kimoteri muri ako kagari mu kagari ka Rwasa umurenge wa Gacaca n'umushinga kandi ngo bazabafatanyijemo n'abasake ndetse hakaba icyo kimoteri kizaba gikozwe mu buryo bugezweho ndetse kikaba kitazajya byiteza ibibazo nk'uko icyo ngicyo kimeze. Icyakora kuri ubu ngubu bakaba batangaza ko abaturage bakwiye kwimakaza isuku ndetse bakavuga ko mu gihe ikibazo kitarakemuka bakwiye kuba babyirinda ndetse bagatangaza ko kuri ubu ngubu mu gihe barimo kwiga kuri icyo kibazo abaturage bose bakwiye guhuriza hamwe maze bakimakaza isuku ndetse bakarwanya uyu mwanda batezwa n'iki kimoteri. Ukurikije ingano y'iyo myanda bigaragara ko kuri ubu ngubu ubushobozi bw'iyo kimoteri ari butoya uretse ibingibi n'umuhanda werekezayo ukaba warangiritse ku buryo no kuhageza iyo myanda bikorana kuko imodoka kuhagera nabyo aba ari ikibazo gikomeye cyane. Ibintu bakomeje kugenda batangaza ko ibingibi bizabagiraho ingaruka zigiye zitandukanye. Kwerekeze no kuri aya makuru ko ngo hatangajwe amanota y'ibizamini bya leta mu mwaka wa 2022 2023 ndetse abanyeshuri bamwe bakaba barimo kubyinira ku rukoma abandi bakaba bari mu marira akomeye cyane. Minisiteri y'uburezi MINEDIC ifatanyije n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA bamaze gutangaza amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye umwaka w'amashuri mwaka wa 2022 2023. Dr. Bernard Bahati umuyobozi mukuru wa NESA avuga ko mu mwaka w'amashuri 2022-2023 abanyeshuri bari biyandikishije gukora ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye mu bumenyi rusange bari 248,699 harimo abakobwa 22,382 n'abahungu 21,317. Abanyeshuri batakoze ibizamini mu masomo y'ubumenyi rusange ku ngo bakaba abanyeshuri bagera kuri 84 bangana na 0.2%. NESA yatangaje ko abanyeshuri batsinze amasomo y'ubumenyi rusange mu bizamini bya leta bisoza umwaka kuri ubu ngubu bikaba bisoza amashuri yisumbuye ari abanyeshuri bagera ku 46 ndetse n'abanyeshuri 51 bangana na 95.4%. Ni mu gihe abatsinzwe ibizamini bya leta ari abanyeshuri basaga 2,404 bangana na 4,96%. Muri uyu mwaka kandi abahungu bakaba baratsinze ku kigero cya 96.8% ugereranyije n'abakobwa batsinze ku kigero cya 93.6%. Abiga mu mashuri nderaburezi cyangwa se mu mashuri ya TTC bakaba barakoze ibizamini bya leta ari abanyeshuri bagera ku 3,998 bangana na 99.5%. Kuri ubu ngubu kandi hakaba haratsinze abanyeshuri bagera ku 3,989 bangana na 99.7%. Ni mu gihe hatsinzwe abanyeshuri bagera ku 11 gusa bangana na 0.3%. Abahungu barangije amashuri nderaburezi batsinze neza kurusha abakobwa kuko batsinze ku gihe cya 99.8%, mu gihe abakobwa batsinze ku gihe cya 99.6%. Amashuri ya tekiniki abahungu batsinze ku kigero cya 97.7%, mu gihe abakobwa bo batsindiye ku kigero cya 97.5%. Ahangaha abahungu bakaba barakomeje bahiga abakobwa. Mu banyeshuri bahize abandi barimo Cyubashyiro Hermine wigaga muri Petite Seminare Saint Jean, ikaba yarahize abandi muri siyanse ndetse uyu nguyu akaba yaje guhabwa igihembo. Akaba kandi yahawe igikombe n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ndetse anahabwa mudasobwa. Muhoza Anselme wigaga muri Esiruramira ndetse na Izirisamaza Marite wigaga muri Chris Royo wahize abandi mu ndimi, naho kuri ubu ngubu bakaba bashimiwe ku buryo bukomeye cyane. Abatsinze amasomo y'uburezi TTC umwaka ushize akaba ari 99%, ubu ngubu abatsinze akaba ari 99.7%. Ibintu bikomeje kuba byiza cyane muri aya masomo ya TTC. Abarangije amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro umwaka ushize batsinze ku kigero cya 97.8%, ubu ngubu bakaba haratsinze 97.6%. Ahangaha bakaba baragabanutse. Twagira Yesu Gaspard Minisitiri w'uburezi yavuze ko umubare w'abanyeshuri bajya muri kaminuza ugenda wiyongera ndetse atangaza ko ari benshi kuri ubu ngubu baziyongera kuri uwo mubare.
avuga ko kandi kuri ubu ngubu bataragira ahantu hashimisha ariko ku ngubu avuga ko gishimisha ari uko imibare igenda yiyongera kugeza ubu abanyeshuri bashobora kureba kugeza ubu ngubu abanyeshuri bakaba bashobora kwirebera amanota yabo hakoreshejwe telefone aho bajya handikwa ubutumwa bugufi maze bakandika nimero zaho nimero zabo maze bakohereza ku 84 maze bagahita babona amanota yabo ariko none ukaba bashobora kuba bareba amanota yabo bifashishije linki maze bakaba bagera ku manota yabo ibintu bikomeje kuba byerekeza u Rwanda mu isi y'ikoranabuhanga aho kuri ubu ngubu umwaka 2024 uburezi buzaba bugeze ahantu hashimishije kuko kuri ubu ngubu buri kigo cyose kizaba gifite ikoranabuhanga cyangwa se kizaba gikoresha ikoranabuhanga rigiye ritandukanye Inanga kandi dusoreza amakuru yacu uyu munsi tukaba tubashimiye ku mwadukurike turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde ndakwibutsa ko iyi HGN News ikomeje gukurikira kawe soko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda